tukwimusawagure nyo kusinga byona tukusinza kabaka bakabaka. You deserve the glory and the honor, Father. Sinji jensi jiri mu mikono je Nesi nebi jiri mu bibe Emi sinji jensi jiri mu mikono je Nesi nebi jiri mu bibe Sinji Jesse jiri mu mikono je Wakabakawe tebukoma Nababuri mute basara Banyumirwa muri okukabara Chukuwa uriranga bayimba Washitiba Wachitiba Oyo mukama Wachitiba Oyo mukama Wachitiba Oyo mukama Oyo mukama Ensuro z'obulamu ziri muri n'essanyu ly'abangi olisangamuye atulamuza kisabwe tusaba natusonyiwa bwe tusobya turi bana bebe yarokora okwagala okugira wachitiwa oyo mukama Wachitiba Oyo mukama Oli mulungi Yesu Oli wachitiba Amavivi gora gafuka Hallelujah You are glorious. You are glorious. You are glorious. You are glorious. Oh Lord. Oh Lord. You are glorious.
tugukubira mu ngaro tugusinza Katonda uri mukunyo sewari no mufarana Father tugusinza Father you are glorious uri murangira w'emirembe uri mukuru shitsa fe Father, we give you glory and honor. You are Yahweh. You are God who was, who is, and is to come. Jesus. And in you I trust, my life is in your hands. Jesus, you are the miracle working God. You are God who was. You are God who was, who is, and is to come. Jesus, and in you I trust, and in you I trust, my life is in your hand. Jesus, you are the miracle working God. You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. And Omega. Oh, you are Yahweh. Yeah. Alpha and Omega. You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. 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 You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. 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 Alpha
and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. We worship you, Jesus. We lift your name on high. Urakwiriye gushimwa mwami, tugushize hejuru y'amajuru. Urakwiriye, hari byinshi bidutera kugushima. Turazamura icyubahiro cyawe, uriya urabereye, urakwiriye Jehova. Turagushimira mwami Yesu, tugushize hejuru y'amajuru. Turazamura icyubahiro cyawe mwami, abera bawe turi imbere yawe tukuramya. Turavuga imirimo yawe Jehova, turavuga imirimo yawe Kristo. Ntawe usa nawe mu biriho byose, ntawe usa nawe mu byitwa Imana byose, ntawagereranywa nawe. Ntawe turabona Jehova. We magnify your name Jesus. Turakuzamura ibendera ry'ubutsinzi, waranesheje, niyo mpamvu natwe twanesheje. We worship you Lord. Sinari
ryoshe niwe zirata. niwe zina riryoshye mwami w'abantu. You are the sweet name, King of Kings. niwe zina twirata. You are the name that we niwe zina exalt. dushira hejuru. You are the name that we niwe exalt. zina ry'urukundo. You are the name of love. izina ryawe ni umunara muremure udukingira. Your name is awesome. izina ryawe mwami ni imbaraga zacu. Your name is our power. izina ryawe ni amahoro yacu. Your name is our peace. izina ryawe ni agakiza kacu. Your name is our salvation. turashimira izina ryawe We mwami. thank you because of your name. uyu munsi turashimira izina ryawe. Today we thank you because of your uri name. imana ihambaye, You uri are imana mighty God. You are y'imbaraga. powerful God. nta yindi mana isa nawe, nta yindi mana ihwanye There is no nawe. other God compared to you. shimwa mwami Be w'abantu. praised, the King of Kings. himbazwa mwami You are w'abantu. worshipped, mighty Father. shimwa data. Be praised, God. shimwa mwami Be w'abantu. praised, Abba uri Father. mwiza You yesu. are awesome God. ntawe uhwanye nawe There is none mwami like you, mwiza. You are worthy of the praise. Oriboshanderebo You are worthy of the Yamerebo worship. shekerebo You are kosata awesome yaba. God. Rebo kosonto riaba kasata yaba. Robo shekerebo kosonto riaba baba. Uri God, mwiza you are Yesu. awesome, Jesus. Ushimwe Be praised, King of Kings. ushimwe Be praised, King of Kings. ushimwe Be praised, Jesus. ushimwe Be praised, Jesus. Yesu Yesu zina ryoshe niwe zirata. Yesu Yesu zina ryoshe niwe zirata. Mana tuguhaye umwanya God, we dedicate this tugiye time. kuganira ijambo We're ryawe. about to share your word. Reka uvugane n'imitima Talk yacu, with our hearts. uvugane n'abana bawe, Talk with your children. uvugane n'itorero ryawe Talk aho with riri your church hose. wherever it is. Ubakoreho, Just touch them. uhindure ubuzima bwabo, Change their lives. ububake, Build them. ubazamure, Raise them. ubateze imbere Devote them. mu izina rya In Yesu the name of Kristo. Jesus Christ. Amen. Amen. Imana ibaha umugisha, May God abaririmbyi bless murakoze, you. Imana ibaha Worshippers, umugisha. God bless you. Hallelujah. Hallelujah. Imana ishimwe. Praise our God. Turabashuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. We greet you in the name of our Lord Jesus Christ. Turashimira Imana cyane kubw'uyu We munsi, thank God for today, ku iteka rikomeye Imana iduteye, for the opportunity has landed to us. n'iteka Imana itera It abakiranutsi, is a chance that God gives the righteous ni people. umugisha ukomeye kuba imbere y'ubwiza It's a bw'Uwiteka. blessing to be in the presence of our Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tugiye kuganira ijambo rivuga ku ntambara yo mu mwuka. We are going to talk about the theme that it says the spiritual battle. Intambara yo mu mwuka Spiritual battle. ni kimwe mu bigize abana b'Imana, ni kimwe mu bigize itorero. It is one of things that is made of that He has made the children of God, that all that He makes the church. Iyo dusobanukiwe intambara yo mu mwuka, If we understand the spiritual battle, ubuzima bwacu dushobora kubugenga no kubuyobora. we can manage our lives. Iyo tudasobanukiwe intambara yo mu mwuka, If we don't understand spiritual battles, ubuzima bwacu buragorana cyane kubugenga. our lives gets hard to manage. Intambara yo mu mwuka The spiritual battle, ni urugamba rubera mu isi y'umwuka, it is a battle that happens in a spiritual realm. kandi n'urugamba rubera mu mitekerereze y'umwana And w'umuntu. it is a battle that happens in the mind of a person. Iyo dushoboye kurwana iyi ntambara So if tukayitsinda, we can fight this battle and win it, ubuzima bwacu bugenda neza mu Mana. our lives goes right with God. Turasoma ijambo ry'Imana riri mu Migani igice cya 23 umurongo wa 7. We are reading the book of Proverbs 23, 23 verse 7. verse 7, yes. Turasoma Imigani 23:7. Proverbs 23, 7. Turasoma mu izina rya We are Yesu. reading the name of Jesus. Kuko uko atekereza ku mutima ariko ari, yenda arakubwira ati ngwino ngufungurire, ariko umutima we ntabwo uba uhuje nawe. For he is the kind of man who is always thinking about the cost. Eat and drink, he says to you, but his heart is not with you.
Abaroma 12:2. Romans 12:2. Kandi ntimwishushanye n'abiki gihe, ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya, kugira ngo mumenye neza ibyo Imana ishaka, ari byo byiza bishimwa kandi bitunganye rwose. Says, do not conform any longer to the patterns of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you'll be able to test and approve what God's will is. What God's will is, His good, pleasing, and perfect will. Turangirize mu gitabo cy'Abakorino ba kabiri igice cy'icumi umurongo wa 3 kugera kwa 5. 2 Corinthians chapter. Abakorino ba kabiri igice cy'icumi Chapter 10. umurongo wa 3 kugera kwa 5. Verse 3 to 5. Nubwo tugenda dufite umubiri w'umuntu ntiturwana mu buryo bw'abantu. They all ate the same spiritual food. Kuko intwaro z'intambara yacu atari iz'abantu, ahubwo imbere y'Imana zigira imbaraga zo gusenya ibihome no gukubita hasi. And drank the same spiritual drink, for they drank from the spiritual rock that accompanied them, and that rock was Christ. It's chapter. Abakorino ba kabiri igice cy'icumi chapter 10. Okay, sorry. Chapter 10 verse 3 to 5. 3 says, For though we live in the world, we do not wage war as the world does. For the weapons we fight with are not the weapons of the world. On the contrary, they have divine power to demolish strongholds. dukubita hasi impaka n'ikintu cyose cyishyiriye hejuru kurwanya kumenya Imana, dufatamira ibitekerezwa mu mitima byose ngo tubigomorere Kristo. We demolish arguments and every pretension that sets itself upon against the knowledge of God, and we take captive every thought to make it obedient to Christ. Intambara yo mu mwuka n'urugamba rurwana abantu bakire Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza. A spiritual battle is a battle that is fought by people who receive Jesus Christ as the Lord and Savior. Umuntu ushobora kugira akarwana intambara yo mu buryo bw'umwuka ni umuntu wamaze kwemera Yesu Kristo akaba umwami n'umukiza mu buzima bwe. A person who can fight a spiritual battle is that person that is surrendered his life and will come to Jesus Christ as the Lord and Savior in his life. Ntushobora kurwana intambara yo mu mwuka udafite Yesu Kristo muri wowe. You can't fight spiritual battle without Jesus Christ in you. Iyo urwanye udafite Yesu Kristo muri wowe uratsindwa. If you fight without Jesus Christ, you fail the battle. Yesu yaravuze ngo ntago ubwami bwarwana ubwo bwami bwakwicamo kabiri ngo burwane ubwabo. Jesus Christ said that one kingdom can't fight each other. Kubera yuko burwanya ubwabwo ngo ubwo bwami bwarimbuka burundu. If a kingdom supports itself and fight themselves, they can be destroyed completely. Umuntu wakire Yesu Kristo umwami n'umukiza, a person who will come to Jesus Christ as the Lord and Savior, intambara yo mu mwuka arwana n'imbaraga z'umwanzi. Fights the spiritual battle with an enemy. Nkuko twabivuze, like we said, ni intambara ibera mu isi y'umwuka n'imitekerereze. It is a battle that happens to be in a spiritual realm or in the mind. Ntabwo ari intambara ifatika dufata ibirwanisho, ni intambara ibera mu isi y'umwuka n'imitekerereze. Not a battle of physical weapons, but something that happens in our mind. Bibiliya yatweretse yuko uko umuntu atekereza muri we niko ari. And Bible showed us that the way you think is what you are. Ashobora gukora ibitandukanye n'ibyo atekereza. He may do contrary to what he thinks. Niko mu Migani 23:7 hatubwiye. That's what Proverbs said. Ngo ariko ibyo akora biba bitandukanye n'ibyo yemera imbere muri we. By they are completely contrary to what he believes. Rero iyo turimo turarwana intambara yo mu mwuka, so when we are fighting spiritual battles, twubaka imitekerereze mizima muri twebwe mu buzima bwacu. We build right mindset in our lives. Hallelujah. Praise God. Imana ishimwe cyane. Praise Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Turwana intambara mu mwuka. We fight spiritual battle. Kubera duhora duterwa n'imbaraga z'umwanzi. Because we are always attacked by enemy, the powers of the enemy. Izi mbaraga z'umwanzi zikoresha amayeri menshi atandukanye. These spiritual enemy powers, they use different tricks. Kugira ngo zidukubite hasi. Such that they can break us down. Zivuguruze umugambi w'Imana mu buzima bwacu. To disapprove the plans of God in our lives. Zivuguruze ibintu byiza cyangwa se imigambi ubwoko bw'Imana baburimo burategura. To disapprove the good plans that the children of God could be preparing.
umwanzi aturwanya mu mayeri akomeye The enemy fights us through different tricks, kugira ngo wa muntu wize Yesu Kristo w'umwami n'umukiza such that that person who believed Jesus Christ as the Lord and intege mu Savior myizerere ye can weaken in faith asubire mu bwami and bw'umwanzi turn aba back to yaravuyemo. the kingdom of enemy where he lived. Hari amayeri umwanzi akoresha. There are tricks that the enemy uses. Aya mayeri ni amayeri tugomba kumenya kandi These tugasobanukirwa. are the tricks that we must know and understand. Maze iminsi ndimo ndatekereza I've been meditating kubera iki itorero tutarimo turanesha, why the church we are not overcoming. kubera iki itorero tutarimo turagaragaza ubushobozi bw'ubwami Imana yaduhaye. Why the church is not manifesting the power and authority that Christ gave us. Maze gusobanukirwa amayeri y'umwanzi akomeye. I've understood the mysteries of the tricks of Satan. Umwanzi arimo arakoresha birimo biratuma itorero ritsindwa kandi rikaremerera. That the enemy is using and becoming a burden to the church. Itorero twatakaje gusobanukirwa intambara y'umwuka. The church we lost to understand the spiritual battle. Ndashaka tuganire kuri amwe mu mayeri umwanzi I akoresha. want us to discuss about some of the tricks of the enemy. Ni amayeri ijambo ry'Imana ritwereka. They are the tricks that the word of God shows us. Ijambo rya mbere, The first word, umwanzi akoresha ibinyoma kuko niwe se w'ibinyoma. Satan uses lies, or the enemy uses lies because he is the father of lies. Bimwe mu mayeri umwanzi akoresha One of the tricks that the enemy ni uses, ikinyoma. it is a lie. Ijambo ry'Imana riravuga ngo The word of God muri tells us Yohana 8:44 in John chapter 8 verse 43 aravuga ngo mukomoka kuri so Satani that your origin is from your father Satan, kandi ibyo so ararikira nibyo namwe mushaka and what gukora. your father desires is what you desire. Uwo He speaks yahereye- lies. aravuga ibye ubwe He speaks just his own words kuko ari umunyabinyoma because he is a liar, kandi niwe se w'ibinyoma. and he is the father or the author of lies. Mu mayeri akomeye y'umwanzi Among Satani the tricks of Satan, akoresha ibinyoma. he uses lies. Umuntu akabaho adasobanukiwe neza umugambi w'Imana ku buzima A bwe. person lives without understanding the plan of God upon his life. Imana irakubwira ngo uri umutwe, But the word of God tells you that you are the head. Satani akaza akakubwira ngo hoya ngo Imana yarakubeshye. And Satan comes and tells you that no, it's lies. God Dufate ku lied to you. rugero rwo mu itangiriro Satani aganira na Eva. Let us see example of Genesis when Satan was versing with Satani yasanze Eva Satan found Eve. aramubwira ngo mbega by'ukuri Imana yabuje kujya ku mbuto zose zo muri Eden. And he asked her that is it really true that God refused you to eat all the fruits in Eden? Eva aramubwira ngo hoya And Eva said no, ahubwo igiti kimwe cyo mu but itongo one rya Eden tree in the garden of Eden. nicyo Imana yatubuje. That is what God Kuko denied nitujyaho, us. Because if we ngo eat it, tuzafunguka amaso. that our eyes will be open. Satani aramubesha And Satan lied to him kuko ni se w'ibinyoma. that because he is the author of lies. Aramubwira ngo And he said, ntabwo ariko biri, it isn't like that. Imana yarababeshe. That God lied to you. Nimujya kuri kiriya That giti if you can eat on that tree mukajya ku mbuto and zacyo you eat its fruits, ngo muzamera nk'Imana. that you'll be like God. Eva yakiriye ikinyoma And Eve received the perception ngo areba ya mbuto cya giti, and looked at the areba tree, imbuto zacyo, looked at the tree ndabona ni and its fruit, nziza cyane, and saw that it was good. arazifata And he arazirya, hoarded them and ate them. arafata ashyira umugabo we. And she took also to Iki the husband. cyafashe Eva What captured Eve? kimuvana mu mugambi That w'Imana. got her out of the plan Ni of God. ikinyoma cya It Satani. is the lie of Iyo Satan. Satani atubeshe When Satan deceives us, azamura amarangamutima yacu he raises our characters n'ibyifuzo and byacu our desires, akatubesha ibintu and bikomeye. he lies us tremendous things. Iyo tubyubakiyeho And when we build onto them, turayoba tukava mu mugambi we get w'Imana. out of the plan of God. Yagiye kubesha Yesu He went to lie to Jesus ari mu butayu, when he was in the wilderness, aramubwira ngo nufata ririya and he buye told him, if you can get this stone, ukarihindura umugati, change it into bread. haleluya, Praise God. nibwo uri bube ugaragaje ko uri umwana w'Imana. That's when you prove that you are children of God. Yesu aramubwira ngo hoya, And Jesus said, umuntu no, ntabwo atungwa n'umugati a gusa, person is not fed by ahubwo bread umuntu alone, atungwa but a person lives n'amagambo ava mu by kanwa every k'Uwiteka. word that comes from the Yesu mouth of yarwanye God. n'ibinyoma bya Satani. Jesus fought the lies of Satan. Itorero ry'iki The kinyejana church of hari nowadays, ikintu umwanzi arimo there aratwikira. is what Satan is killing Ni us with. ikinyoma. It is a Turimo deception. turizerera mu binyoma, We are having faith turimo in lies. turagendera mu binyoma. We are walking in lies. Hari ikintu kimwe nshaka There is kubereka, one thing that I want to tell you. ibinyoma by'umwanzi The ku lies itorero of Satan in the church muri iki gihe tuzi nowadays
nowadays, umuntu bamusengera akikubita if hasi they pray for a person and falls down, nibwo imbaraga z'Imana that's zagaragaye. when the manifestation of power of ntabwo God imbaraga is. z'Imana zigaragazwa n'uko umuntu The yikubise power hasi. of God does not manifest because someone has fallen down. imbaraga z'Imana zigaragazwa n'uko umuntu yahindutse mu mitekerereze no mu mwuka we. By the power of God manifests when a person changes from his mind and his walks kwikubita of life. hasi Falling si down, ikimenyetso cy'imihindurire y'umwuka, it is not the spiritual change in your life. ahubwo imihindukirire yo mu mitekerereze no mu By the mwuka change of your mind and spirit, nicyo kimenyetso it cy'imbaraga is a z'Imana. sign of the power of God. abantu barimo barizera ikinyoma And people cy'umwanzi. are just believing the lies. iki ni kimwe mu gikoresho umwanzi This akoresha. is one of the weapons that Satan uses. icya kabiri, The second thing, umwanzi akoresha kuyobya abantu, the enemy uses to take people astray. arayobya abantu Takes people astray. ugatangira inzira neza, You begin right, umwanzi agaca akayira koroshye k'ubuzima, and God and Satan makes another part of the life. umuntu akagacamo abona yoroshya ubuzima And bwe, you walk through this path thinking that you are sweetening Ariko- and making the life easy. abarimo arayoba. But you are going astray. haleluya. Praise God. ibyahishuwe 12:9 Revelations 12:9. cya kiyoka kinini The other big snake kiracibwa, that it was cut. ari nacyo cya kiyoka, And it was the other ari nayo snake. ya nzoka ya It was the kera other snake yitwa umwanzi that is called enemy na satani, and Satan. ari cyo kiyobya abari mu isi And bose, it is the snake that takes all the people in the world astray. nuko kijugunywa mu isi, And it was thrown on us, abamarayika bacyo and its angels, bajugunywa nacyo. they were also thrown with that snake. hari ikintu kimwe nshaka kubabwira, There's one thing that I want birimo to tell you. iratwereka ko satani ayobya buri muntu wese wo ku isi, Bible is showing us that Satan takes everyone astray. ariho kugira ngo ayobye buri muntu wese wo He ku is isi. just there to take every person astray. ijambo kuyobya The word to be taken astray, ni ijambo riva ku bantu babiri baganira cyangwa imyuka ibiri irimo it iraganira, is the word that comes from two people that are sharing or two spirits that are sharing. ariko uwo bayobya By the person they are taking astray, aba afite ukuri kw'ikintu runaka yubakiyeho. he knows the truth that he has built on. umuyobya And the person that aba is afite taking him ikintu astray, runaka ashaka kugeraho. also he has a mission to reach. satani iyo amaze kubona muri wowe hari umugambi So w'imana, if Satan sees that in you there is a plan of God, iyo amaze kubona hari ikintu imana itegura ku buzima if he bwawe, sees that God is planning purpose in your iyo life, amaze kubona uhagaze muri yesu kirisito if he neza, sees you standing right in Christ, ikintu akora the thing that he does, azana ikintu imbere yawe gituma uyoba, ushobora kuyoba, what he does, he brings something in your sight that can take you away. akakwereka ko inzira urimo ari inzira ipfuye. And he shows you that the way you are in is wrong way. ni ingenzi cyane It is useful gusobanukirwa neza inzira urimo. to understand the route you are in. nuyisobanukirwa If you neza understand the path you're in, uzatsinda uburyo satani akora ayobya abantu. you will win the trickery of Satan on the abantu people. benshi basohoka mu nzira y'umugambi w'imana, Many people get out of the will of God bagasohoka mu nzira y'imana and they walk out of the ways of kubera God batasobanukiwe iyo nzira because neza. they did not understand the way they are in. satani aza kubabesha, And Satan lies them akabereka ibindi bintu, and shows them other things akabereka indi mikorere, and shows them other ways ariko to do. ndashimira imana. But I thank God, umuririmbyi yaravuze ngo a worshipper said, ubwo yesu yatsinze if God, Jesus won, nanjye I nzatsinda. will win also. yesu ashimwe cyane. Praise our God. satani yaje kuyobya yesu, Yet Satan came to take Jesus astray amuhagarika ku munara, and he stood him on the pillar aramubwira ngo haranditse and he told him that it is written izategeka abamarayika that he will command ngo the angels bazakuramira, to hold you. none simbuka. They now jump. haleluya, Hallelujah. simbuka. They jump. yesu aramubwira And Jesus told him satani that you Satan, haranditse ngo It is written. haleluya. Hallelujah. yesu yamuneshesheje ijambo, when Jesus won him with the word, yamuneshesheje ukuri yari afite. he won him with the niba yesu yaratsinze satani Jesus won agatsinda imikorere iyobya ya and satani, won all the trickery of Satan. nanjye ngomba gutsinda Even me, satani. I must win. nawe ugomba gutsinda Even you, satani. you must win. ahantu hose uri, Wherever you are, satani mu kuyobya kwe in his trickery, ugomba Satan, kumutsinda mu you izina must rya win yesu. him. ugomba gutsinda You amayeri must win the tricks satani of akoresha arimo arayobya ubuzima all the bwawe. tricks of Satan that uses to take away haleluya, children of God. haleluya, haleluya. Hallelujah. icya gatatu, And the third one, umwanzi akoresha kurega
cyangwa gushinja. That Satan uses reporting and accusing. Gushinja Just reporting or accusing. cyangwa kurega. Accusing or reporting. Bibiliya yita Satani umurezi wa bene data. That the Bible calls Satan the accuser of the people. Imwerekana ko Satani ari uturega. The Bible shows that it is a Satan that accuses us to our Father. Ibyasho 12:10 Revelation 12:10. bitwereka ko Satani ari umurezi arega. It shows us that Satan is accuser. Iyo Satani akurega akagushinja, When Satan is accusing and reporting you, bitangirira muri wowe imbere. it begins inside you. Umuririmbyi yararirimbye ngo And the singer sang and said, ngo nemerewe kwinjira, that I'm allowed to enter. nta rubanza rukindiho, There is no longer judgment ngo on me. bya bicumuro byanjye byose All my sins, yarabimbabariye. He forgave them. Satani akurega gute? And how does Satan Ashyira mu report you? mutima He wawe puts in your heart icyaha cyawe kitababariwe, that is something sins were not ukajya forgiven. imbere y'Imana ufite ubwoba. And you go on the throne of God Ariko and you ijambo are ry'Imana having rivuga ngo fear. By the word of God told us mwegere iteraniro ry'abera, that you came on the gathering of mwegereye ihema saints. ry'ibonaniro, You came on the meeting mwegereye tent. Yerusalemu You nshya. came to New Ntabwo Jerusalem. mwabyegerejwe n'imbaraga zawe, You were not brought near by your ahubwo powers. mwabyegerejwe kubw'imbaraga z'amaraso ya Yesu Because of Kristo. the power of the blood of Jesus. Ibyaha byacu byose All our sins, byavanyweho n'amaraso ya they Yesu were Kristo. removed by the blood of Jesus. Yesu ashimwe cyane. Praise our God. Satani nakurega If Satan accuses you kubw'icyaha wakoze because of sin you committed, cyangwa waguyemo, or you fell in, ukumva muri birimo and biragushinja, you feel that accusing ujye you, umubwira Satani, tell him that Satan, nibyo naragikoze, to try did it, nibyo narakigiyemo, try wanted it. ariko ndashima umusaraba, I thank Christ, ndashima amaraso, I thank the blood, kubw'amaraso ye because of the blood of nduwera. Jesus, and these holy, Ijambo ry'Imana riravuga ngo and the word of God ngo says nuvuga ngo nta cyaha ugira, that if you say that you're sinless, uba wise Imana inyabinyoma. you are saying God is a liar. Ariko iyo kwizerwa n'imwe, But they want to have faith in nuko His name. mwezwa mu maraso y'umwami But w'abantu. I'm cleansed by the blood of Jesus. Umwanditsi w'Abaheburayo yaranditse The author of Hebrews ngo says Uwiteka umucamanza that God the judge, iyo ambonyeho amaraso that when He sees the blood on ambona me, nk'umukiranutsi He sees me mu righteous. maraso ya Yesu In the Kristo. blood of Jesus Turi Christ, abakiranutsi, we are righteous. yego byarashitse, It happened, waravuye mu cyaha, and you fell into sin. yego byarashitse, Happened. ariko reka ndakubwire, But let me tell you, hari ubutumwa bwiza ku buzima there is good bwawe. news upon your life. Imbabazi z'Imana ziracyahari. The mercies of God Nta are still mpamvu yuko there. Satani That is Satan akomeza gushyira mu buzima bwawe should not keep ubwo putting buretwa bw'icyaha, in your life with the agushinja ko uri same umunyabyaha. accusing you that you're Ntabwo uri sinner. umunyabyaha You are no longer sinner. niba warihanye, If you repent, ntabwo uri umunyabyaha you are not a niba sinner. warakiriye Yesu If you Kristo nk'umwami receive Jesus n'umukiza, Christ as the Lord and ntabwo uri Savior, umunyabyaha you are not a niba sinner. warejejwe mu maraso ya You Yesu are Kristo. cleansed under the blood of Jesus. Haleluya, Praise God. haleluya. Praise Jesus. Iyo umuntu amaze kwakira uburyo Satani amushinja, If a person has already conceived the accusations of Satan, aba mu buretwa, you become a slave. agendera mu buretwa. Always yoke under slavery. Yesu ashimwe. Praise God. Umuntu uri mu buretwa rero A person who is under ntabwo slavery atsinda intambara y'umwuka. does not win spiritual battles. Icya kane, And the fourth one. umwanzi akoresha gutwaza igitugu abantu. And the enemy uses the dictatorship onto people. Haleluya. Praise God. Ibyakozwe n'intumwa Second 10:38. no, Acts, book of Acts 10:38. Ya. Okay. Ni irya Yesu w'i Nazareti. Ni irya Yesu w'i It is Nazareti. of Jesus Christ from Nazareth. Uko Imana yamusutseho umwuka wera Like the n'imbaraga, way God poured the powerful spirit. akagenda agirira abantu neza, And he went doing people well. agakiza abo Satani atwaza And he igitugu. healed the people that Satan is dictating on. Kuko Imana yari kumwe nawe. Because God was with him. Petero arimo arasobanura ijambo ry'Imana kwa Koruneliyo. Peter is explaining the word of God to Cornelius. Arimo aravuga ijambo ryabonetse riciye muri Yesu Kristo. He is telling him the word that was revealed through Jesus Christ. Yerekana uburyo Satani yatwazaga abantu igitugu. He saw how Satan enslaved the people. Arangije aravuga ngo ariko iryo jambo ribonetse But he said when the word was revealed, riza rifite imbaraga it came z'amahoro. having power of Ni ijambo rya Yesu It is Kristo. the word of Jesus Christ. Haleluya. Hallelujah. Iryo jambo ryagaragaye muri we, This word manifested through him. riherekejwe n'imbaraga z'umwuka It wera. was fought by the power of the Uwo Holy mwami Spirit. w'abami agenda akiza abantu. And the King of Kings
went abwiriza abantu to ubutumwa bwiza preaching good news of abohora abo satani twazanye liberating those people that were under captivity of Satan. mu mayeri ya satani In the tricks of Satan, afata abantu akabashyiraho igitugu cye he holds people under his slavery. akababwira ngo uri umukene uzapfa uri And umukene he tells them that you're poor, you die poor. iwanyu niba watunze igare nawe uzarinda upfa udatunze igare In your family, none own the bicycle, you die without one. iwanyu nta konti ya banki bagize nawe uzarinda upfa utagize konti ya In your banki family, none own the bank account, and that's the same with you. iwanyu baraterekereye n'udaterekera ntuzabaho Your people were so salaries, and if you don't do it, you never live. iwanyu iyo barongowe mu myaka 50 bagira divorce In your family, if they get married after 50 years, they divorce. ubwo ni uburetwa bwa satani That is the slavery of ariko Satan. ijambo riri muri yesu By the word in Jesus, ni ijambo rimenagura aya mayeri y'uburetwa bwa it is satani the word that breaks all the trickery of Satan. haleluya Praise God. ijambo ry'imana riravuga And the word of God says that ariko mwebweho you muri ishanga ryera are new creation. ubwoko bw'abami The n'abatambyi people of the priest. ntabwo nyiri mu migenzo yo kwa data no kwa I'm data no wawe longer having the lineage of my father. ntabwo and my nyiri mu mother. migenzo yo kwa mama no kwa mama wawe I'm no longer in the lineage of my ahubwo father. and my njyewe ndi mother. ubwoko bw'abatambyi But I'm the generation of priests. ndi umwami muri iyi I si am king on this earth. niyo mpamvu And that's why umwanzi ntabwo yagutwaza igitugu the enemy can't put you under his slavery. umwanzi ntabwo yantwaza igitugu He can't take me kuko under nzi slavery. neza icyo ndi cyo Because I know exactly what mbega I uzi icyo am. ndi cyo muri yesu You know kirisito what you are in hari Jesus. ijambo ryabonetse There is a word that hari was ijambo revealed. ryatwinjiyemo There is a word that hari entered ijambo our heart. twakiriye There is a word that iryo we- jambo ni ijambo ry'ubuzima And this word iyo is the word of ryinjiye mu God. buzima bwawe It enters in your uburetwa life. bwa satani bukubitwa The hasi slave of Satan iyo broken. ryinjiye mu buzima bwawe If it enters in ibinyoma your life, by'uburetwa bya satani the lies of birahunga gets bikapfa away. yesu ashimwe cyane Praise God. haleluya Hallelujah. imana ishimwe Praise our God. haleluya Hallelujah. icya gatanu The fifth one umwanzi akoresha that the enemy uses, akoresha he uses gushukana just to deceive. gushukana To deceive. n'ikinyoma biratandukana And even lies are different. yesu ashimwe cyane Praise God. haleluya Hallelujah. muri matayo 4 In Matthew 4, rimwe kugera kuri 11 1 to 14, turahasanga inkuru to ya yesu 11, we find the story of Jesus uburyo Christ. satani yagerageje gushuka yesu How Satan tried to deceive Jesus. reka dusome umurongo wa gatatu wonyine Let us read verse 3. ngo umushukanyi aramwegera aramubwira ati niba uri umwana w'imana bwira aya mabuye ahinduke umutsima That a deceiver came to him and told him, if you are son of God, tell this stone to change unto bread. iyo gushuka Just to deceive, bibiliya irimo iratwereka that the Bible is showing us. yesu yari azi ko ari umwana w'imana Jesus knew that he was son of God. satani amubwira gukora igitangaza And Satan told him to do a miracle. kandi icyo gitangaza yesu yari ashoboye kugikora And really Jesus was able to work on this miracle. ariko iyo agikora But if he was to make it, yari kuba arimo aravuguruza icyari he would have disapproved what he was, icyo yizera what he believed. yari kuba avuguruza imyizerere He ye would have disapproved his faith. ni ukwemeza satani It is confirming to Satan, ariko wivuguruza icyo but when wizera you are disproving what you ntabwo believe. nkeneye gukora igitangaza I don't need to do a kugira ngo miracle ngaragare ko ndi umwana to w'imana show that I'm a son of God. kuko ndabizi neza ko ndi Because umwana I know w'imana I'm a son of God. haleluya Hallelujah. rero yesu ntabwo yari gukora iki gitangaza So Jesus would not do this kugira ngo miracle agaragaze icyari to show who yari azi he neza was. icyari He knew what he was. reka mbereke ikintu kimwe gikomeye torero ry'imana Let me tell you something that is amazing. abarokore dufite ikibazo The Christians, you have a problem. tujya dusenga We pray, mana God, ndakwinginze I beg you, bikore do it bamenye ko ndi uwawe such that they can know that I'm yours. reka da No, urimo urakora ubushake bwa satani you are doing the will of Satan. ntabwo imana izabikora God will never do it kugira ngo yemeze ko uri umwana to w'iwawe confirm that you are his son. imana izabikora God will do it kuko igomba kubikora nk'umubyeyi because he is supposed to do it as a father. haleluya Praise God. ayo masengesho muyahagarike Stop such kind of prayers. amasengesho avuguruza icyo muri The prayers that he disapproves what you are. iyo bidakozwe If they are not done, utangira gushidikanya ku cyuri you begin doubting on what you are.
ngewe simbizi ko n'Imana inyumva. I even don't know whether God hears me. Ugatangira gusenga. And you begin praying. Umiteho mukiza Then wanje. never bypass me, my Lord. Umvukonganya. Hear how I'm groaning. Ukugenderera Like as you visit other people. abandi babandi nyine There ba. are other people. Nanjye nu. Visit me also. Ugatangira kumva hari abandi Imana igenderera. And you begin wondering that there Ariko are ntabwo other people. yakugenderera. But God does not visit you. Mana ukugenderera abandi ubwo buntu bwabo nanjye ubuncishe. That God, the way you visit other people, then Uri umwana w'Imana. you are a child of Reka God. kwizera ubushukanyi bwa Satani. Don't believe the Hallelujah. lies of Satan or deception of Satan. Icya gatandatu umwanzi akoresha. The sixth one that the enemy uses. Umwanzi akoresha kuburizamo imigambi myiza. Satan uses to disguise the good plan. Abatesalonike 2:18. 2 Thessalonians. Abatesalonike. Yes. Hallelujah. Thessalonians, yes. Kuko twashakaga kuza iwanyu. Icyakora ngewe Paulo sinabishatse rimwe gusa ahubwo ni kabiri. Ariko Satani aratubuza. Like we desired to come at your home to visit you, but he said we planned it several times and we desired to come, but Satan stopped us. Satani agerageza kuburizamo imigambi y'umwana w'Imana. Satan tries to disguise the plans of children of God. Imigambi myiza. The good plan. Yesu ashimwe cyane. Praise God. Igihe cyose uzagira umugambi mwiza, Every time you have good plans, uzamenye ko intambara izaduka ya Satani. get to know that the battles of Satan will rise up. Bibiliya irimo iratwereka And the Bible is showing us Satani yarwanyije Paulo inshuro nyinshi cyane Satan fought Paul in different ways. kugira ngo atajya kubwiriza ubutumwa bwiza i Such Tesalonike. that he would not go to Thessalonians. Ariko reka ndababwire, But let me tell you, nubwo arwanya imigambi myiza, even though he fights good plans, ntimuzamwemerere. never allow him. Umugambi mwiza A good plan, ni ikintu gifasha abantu. it is something that helps. Umugambi mwiza A good ni plan, ikintu kiguteza it imbere is something that mu develops mana no mu itorero no muri sosiyete. in the godly, in the society and in the church. Ariko reka nakubwire, But let me tell you, umwanzi azawurwanya. Satan will fight. Uzamubwire ngo ndabizi ko ari amayeri yawe Satani. Tell him that I know it's your Ibyo tricks. nibwira byiza nzabigeraho. Everything good that I believe I'll reach them. Icya karindwi, And the seventh, umwanzi akoresha gukangana nk'intare yivuga. and Satan uses threatening like a roaring lion. Murabizi, You know, hari igihe iyo ugiye kurwana n'umuntu there is when you're about to fight with the kera person tutari twakizwa before we receive this kugira ngo urebe ko umukubita. for you to see if you can Wagira win him. hey. You know tease. Ubonye yikanze If you see him getting umenye ko uwo muntu ugiye get kumushyira so that hasi. this person will lose. Satani nawe arakanga, And Satan also threatens. akangana nk'intare He yivuga. threatens like a roaring Ariko lion. hari intare yo mu muryango wa There Yuda, is a lion in the ni kingdom of umwami God. w'abami, He's the king of ni kings. umutware utwara abatwara. He's the leader of Uwo ni all uri the- kumwe natwe. He is the one on Reka our side. gukangishwa n'ibikangisho bya Satani. Never be threatened by tricks of Satan. Umuririmbyi yaravuze ngo The singer said ngo ibikangisho by'umwanzi that the trickery, ngo ni intare iziritse the tricks of Satan is Iratonoma. the lion which is holding the iratontoma roars. ariko iraziritse But it is under the ngo trap. ntibazajya baguseka That they shouldn't laugh. uzajya wicecekera. If they laugh at us, Iratontoma they roar. ariko iraziritse Under the ntibazajya bagusuzugura uzajya wicecekera. keep quiet. Iratontoma Because it's ariko roar. iraziritse. It's under the Komeza urugendo, Just make the komeza ugende, komeza ugende. Continue walking. Reka gukangwa Never be n'umwanzi, threatened by enemy. ntacyo azagutwara, He will never do anything. ntacyo He azakugira. will never do anything. Haleluya. Praise God. Icyamunani And the eighth one umwanzi akoresha, that enemy umwanzi uses, akoresha kwihindura marayika w'umucyo. that enemy uses, he disguises to be the angel of light. Pawulo abwira abakorino ngo kandi ibyo si igitangaza kuko na Satani ubwe yihindura marayika w'umucyo. And he said that is not very important thing because even Satan changes, he disguises to be the angel of light. Satani yihindura marayika w'umucyo. Satan disguises to be an Muri we angel of light. yigira ufite ukuri, umucyo.
He just wants to he makes himself to be somebody with right things. akwereka ko azi byinshi. He shows you that he knows a lot. Yesu ashimwe cyane. Praise God. Igihe Pawulo yarimo aravuga ku bahanuzi n'intumwa z'ibinyoma, And here Paul was talking about the false prophets and other readers. that aravuga were niba hari intumwa z'ibinyoma nta gitangaza. And he said if there is a false apostles, there is no truth in them. kuko na Satani yigira marayika w'umucyo. Because even Satan disguises to be the angel of light. Nuzajya urota ujye ugenzura indoto waronse zose. If you dream, just peruse it through, meditate on all the dreams that you dream. Ukarota bakuniga, And you dream when they are bagufashe mu strangling you. kajigo, When they are strangling you. hanyuma wakanguka And when you wake up icyo cyuko ukakigenderamo, and you walk in that spirit, ngo Imana yanyeretse bamfashe mu kajigo ubu ngiye gupfa. God showed me when I was holding. Ninde akubwiye ko ari Imana Who yabikubwiye? told you that it's God that told you Ninde that? wabikubwiye? And if he's the one who told Satani that, yigira marayika w'umucyo. Satan disguises to Mugomba be the angel of light. kugenzura imyuka yose mukamenya umwuka w'Imana n'utari uw'Imana. You must peruse through all the spirits such that you can know all the spirits. Muri ayo mayeri yose akomeye umwanzi Among akoresha, all the tricks of Satan uses, ngana ku iherezo, as I go to the end, Imana yatweretse uburyo tugomba kurwana n'aya mayeri. God showed us the way we should fight these tricks. Nibwo buryo bwonyine Imana yashyizeho nk'intwaro dushobora kuneshesha amayeri And y'umwanzi, these are only weapons that Jesus or God put for us to use when we are kandi fighting this dushobora fight. gukoresha tugatsinda intambara y'umwuka. And we should use to fight all these spiritual battles. Abefeso 6:14 Ephesians kugera kuri 18 6 10 to 18. biravuga ngo muhagarare mushikamye mukenyeye ukuri, mwambaye gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza, mukwese inkweto arizo butumwa bwiza bw'amahoro bubiteguza, kandi ikigeretse kuri byose mutware kwizera nk'ingabo, ariko muzashobora kuzimisha imyambi ya wa mubi yose yaka umuriro. Mwakira agakiza kabi ingofero, mwakire inkota yo mu mwuka ariyo jambo ry'Imana, musengeshe umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga, kandi kubw'ibyo mugume rwose kuba maso musabiye abera bose. Imana ishimwe. Praise God. Imana yatweretse uburyo tugomba kurwana intambara y'umwuka. God has already showed us how we should fight dukoresheje ibikoresho yadusigiye, using the weapons that he left us with, kugira ngo dutsinde iyi ntambara. such that we can win this battle. Itorero rigomba kwambara cyangwa se kugira ibi bikoresho. The church should have the principle or dress up something to fight this battle. Icyambere, The first thing, tugomba guhagarara We no must- gushikama mu byo twizeye. we must have faith and stand firm in our faith. Ijambo ry'Imana avuga ngo With the word of God says muhagarare mushikamye kandi mukomeye. that is stand strong and with good courage. Niba warizeye umwami Yesu Kristo, If you believed in Lord Jesus Christ, hagarara muri icyo wizeye kandi ugishikame. stand in what you believed and be firm in it. Abantu benshi batakara kubera kudashikama mu byo bizeye. Most people, they get lost because of not having much faith in what they believe. Izere uhagarare muri uko kwizera. Believe and have full trust in that faith. Hari umugore bamwita Rusi. There is a lady called Ruth. Rusi tuzamuvuga aho ubutumwa bwose buzavugwa. Rusi azavugwa kubera yashikamye mu byo yizeye. We will speak about Ruth, and all the message of Christ will mention Ruth because she believed something. Yageze igihe avuguruzwa mu byo yizeye, She was disapproved by her faith, ariko abwira nyirabukwe, but she told Imana mother-in-law yawe niyo mana yawe, that your God is my God. aho uzagwa niho nzagwa, Wherever you will die, I igihugu will cyawe die. nicyo gihugu Your cyawe, country will be my ubwoko country. bwawe nibwo bwoko Your bwawe. people will be my people. Ntumatire kukuvaho, Don't force me to kubera leave you. ngewe ngomba kugushikamaho Cause me, kugera I ku must iherezo. sing on you such that I can Imana win. igiye kumushumbusha, When God wanted to bless her, imushumbusha igisokuruza cya Yesu. God blessed her with the generation of the genealogy Nushikama of Jesus. ugakomera mu byo wizeye, If you stand and be bold, hari inshumbusho there is a blessing. y'abantu bafite ibyo bashikamyemo. People that have what they believed in. Icya kabiri, And the second thing, kugira ngo dutsinde intambara y'umwuka, for us to win the spiritual tugomba battles, gukenyera ukuri. we must put on Imana truth. irashakamo itorero ukuri. God wants truth in Itorero our muri iki church. kinyejana ryatakaje ukuri. Church nowadays lost the truth. Abana b'Imana batakaje ukuri. Children of God lost the truth. Igihe kirageze dukenyera ukuri. Time has come for us to put on Umuntu truth. ukenyeye ukuri Person who puts on ntabwo truth ashobora kugaragaza ubwambure. cannot show the nakedness. Ubwambure bwe niba ushobora kugaragara, Naked
Godliness cannot kenyera manifest. ukuri mu izina rya yesu Put on the truth in aho the name uri of Jesus. kenyera ukuri Wherever you aho are, uri gendera mu kuri wherever you are, put on truth. icya gatatu And the third one, tugomba kwambara gukiranuka we must put on righteousness nk'icyuma gikingira igituza as a priest prayed. mu gituza In our niho hari prayer, umutima this is where there is heart. yesu ashimwe cyane Praise our God. hari icyuma imana yaduhaye gikingira There is igituza an instrument God gave us that guides icyuma cyitwa our gukiranuka and it's iyo righteousness. umuntu yambaye If you gukiranuka put on righteousness nk'icyuma gikingira igituza as a priest prays, umwanzi ntabwo ashobora kurasa umutima we enemy byoroshye can shoot your heart. biravuga ngo And Bible says, rinda umutima wawe guard your heart kuruta ibindi byose birindwa than any other thing that is kuko guarded. niho iby'ubugingo bikomoka Because that is where things of spirit of life comes from. uburinzi bw'umutima The guard of the ni heart ugukiranuka is righteousness. gukiranuka niko gukingira igituza Righteousness guards our breast, ambara our chest. gukiranuka Put on righteousness. ambara gukiranuka Put on righteousness. ube mu gukiranuka And being righteous. abana b'imana turasabwa gukiranuka Children of God, we are required of righteousness. icya kane And the first kugira ngo one, dutsinde intambara y'umwuka for us to ibi ni win the ibikoresho spiritual battle. by'urugamba These rwacu are the weapons of battle tugomba kwambara inkweto that we should put on, arizo butumwa bwiza bw'amahoro which is a good news. reka mbabwire Let me tell you, akanwa kawe your mouth, akanwa kanjye my mouth, aho uri hose wherever you igihugu are, urimo cyose reka kaba whatever you're akanwa in, karekura amahoro it should be a mouth reka that kaba akanwa breathes kavuga amahoro peace. It should be a mouth that reka kaba breathes akanwa peace. karirimba amahoro A mouth that is abantu bahabwa ubutumwa such bwiza that people bw'amahoro can be blessed with the good icya news. gatanu And the fifth kugira one, ngo dutsinde intambara for us y'umwuka to win the spiritual tugomba battles, gutwara kwizera we must take faith nk'ingabo as a weapon, kugira ngo tuzimye imyambi yose umwanzi aturase as a shield, such that we can stop all the attacks of Satan. umwanzi iyo aturashe When the enemy attacks us, aturasiriza mu he mitekerereze shoots us in our mind. biravuze ngo nubwo tugenda twambaye umubiri intwaro zacu ntabwo ari iz'umubiri And Bible said that even though we are in the flesh, but our weapons are not the rise zo kwizera imana of having faith in God. ugahita uvuga ngo And you say, satani there is Satan, ndayizeye I believe in ntabwo God. ivuguruzwa He does not disappoint. ntabwo He ihinduka does not change. nta nubwo ihindurwa He is not changed. icyo yambwiye What he told me kizasohora happen. haleluya Praise God. yesu ashimwe Praise cyane our God. imana ishimwe Praise our God. imana ishimwe Praise God. haleluya Hallelujah. icya gatandatu And the sixth one, kugira ngo dutsinde intambara for y'umwuka us to win the spiritual tugomba battle, gufata agakiza nk'ingofero we must hold salvation as a helmet. yesu ashimwe cyane Praise God. iyo umuntu yambaye ingofero If you have a helmet, ararindwa you are protected. muze kunyumva aha hantu Listen to me this. kwizera Having faith, ni ingabo ikinga imyambi just it is umwanzi akurasa just a shield that Ariko guards the ingofero, arrows of Satan. yesu ashimwe cyane But the helmet, ingofero ni ikimenyetso cy'imitekerereze myiza it is just a covering of good thoughts. no ni ikimenyetso cy'imitekerereze myiza It kugira is a sign of imitekerereze having myiza good thoughts. iyo umwana w'imana afite imitekerereze If myiza the Son of God has good thoughts, murabizi icyaha ni iki you know sin. nigeze kubigisha I've ever told you that icyaha ni imitekerereze mibi sin is bad mindset. igihe cyose muri hazamutse imitekerereze Or every time that in you something bad arises, uzamenye ko icyaha kirimo bad kiraza thoughts arises, get not that yesu sin is yaravuze ngo coming. ngo ntimugasambane ngo haranditse amategeko yanyu ntimugasambane Jesus said that you should never fornicate. ariko ngenda babwira ngo ntimugatekereze But me, I'm telling you, you should never even think mu about it. mitekerereze niho hari imbaraga zo gutsinda no gutsindwa So in the mind, it's where there is power to win and lose. haleluya nimwasomye God. ijambo ry'imana ukuntu ryatubwiye Didn't you read the word of God? What told us? nimukishushanye n'ab'iki gihe That you should never compare ahubwo yourself to the people of muhinduke this. rwose mu mitekerereze yanyu You should not compare yourself to the ordinary people, but you should change in your mind. tugomba kugira imitekerereze myiza We should have good mindset. yesu ashimwe cyane Praise God. icya karindwi And the seventh tugomba one, kugira ijambo ry'imana muri twe we must have the word of God in us. kuko niyo nkota y'umwuka Because it is only the spiritual weapon turwana
turwanisha urugamba. that we use in fighting. Niba ushaka kurwana ku rugamba If you want to fight on the battle ugatsinda, and win, ugomba gutwara ijambo you ry'Imana. must walk with the word of Biravuga God. ijambo ry'Imana ribe muri mwe, The word of God says, the Bible says that the word of God should be in ngo you, rifite imbaraga zose having all the power n'ubushobozi and bwose. all capacity. Tunga ijambo ry'Imana mu Just to buzima hold the bwawe. word of God in your life. Hallelujah, Praise God. hallelujah, Hallelujah. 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 Yesu ashimwe. Praise Icyanyuma, God. And the last one, tugomba gusengesha umwuka we should pray in spirit, mu buryo bwose bw'amasengesho. in all ways of the prayer. Itorero Church, nitugishaka gusengesha umwuka, we no longer want to pray in spirit. Imana iraguhamagarira kugira amasengesho y'umwuka, igicaniro cy'umwuka. And God is calling you to have prayers of spirit and out of spirit. Dusengera mu mubiri. We pray in flesh. Ubona mwene so yambaye neza, You see your brother dressing ukajya well, gusenga, Mana nanjye ndashaka iriya myenda. and you say, oh God, I want such Wamubona kind of atwaye imodoka clothing. nziza. When you see him driving Mana cool ndashaka car, nanjye iriya modoka. and you say that I want that car. Amasengesho ahumekewe n'umubiri, The prayers that are inspired by flesh. kandi niyo mbuto umwanzi arimo arabiba mu itorero muri iki. And those are the seeds that the enemy is sowing in Umwanzi the arimo church. aradukundisha ibintu by'umubiri cyane. He's making us love worldly things. Igihe kirageze Time has come tubwire umwanzi, to tell the enemy twebweho that for ntabwo us, turi abanyamubiri, we are not ahubwo of turi flesh, abanyamwuka. but we are spiritual people. Ntitubivuge gusa, We shouldn't ahubwo speak of it tubigaragaze mu only, but we kimenyetso. should show them. Nidukoresha If we use ibyo bikoresho Imana yaduhaye by'intambara that y'umwuka, God gave us, tuzanesha intambara we y'umwuka. will win spiritual battle. Nangiza As I finish, Pawulo aravuga ngo And Paul said, narwanye intambara nziza, I fought a good fight. narangije urugendo I rwanjye, finished my narinze ibyo battle. kwizera, I kept things. ibisigaye The what is remaining, mbiciwe ikamba ryo they gukiranuka have kept for me the crown iry'umwami of wacu righteousness of umucamanza our Lord, utabera azampa that it does not, that kuri is urya just munsi. that who will give it to me on Nyamara that si day. njye njyenyine, It's not me alone, ahubwo n'abakunze kuzaboneka kwe bose. but even all those people that are Nurwana waiting for intambara him. y'umwuka, If you say spiritual, iyi si uzayitsinda you will win kandi this uzayibamo tomorrow, nk'umwami and n'umutambyi, you will live in it as a kandi king and a priest. ikigeretse kuri ibyo, And more so, mu ijuru uzahabwa ikamba you will ry'ubugingo. receive the crown of Umwami heaven. Yesu abaha umugisha, May God bless us so umwami much. Yesu abashoboreshe May Lord enable you kurwana intambara y'umwuka fight no the kuyitsinda, spiritual battles and kugira ngo win them. ibyanyu Such that umwanzi they ntabigireho uruhare, can't mu possess izina anything rya of Yesu you or Kristo. what belongs to Reka you. aho uri In the name dusenga of Jesus Imana Christ. mu Let us izina pray rya wherever you Yesu. are in the name of Jesus. Mwami wanje Mana My yawe, Lord, my God, mu mbaraga z'ubutware bwawe, power of mu your mbaraga glory, z'icyubahiro the cyawe, power of your glory, ndasengeye abana I bawe, pray for your children. urimo uratwigisha ku ntambara You are y'umwuka, teaching us about spiritual uburyo battles, umwanzi adutera, how the enemy n'uburyo attacks tugomba us, gukora kugira ngo and how we tuyirwanye. should work to Ndasengeye defend. abana bawe, We pray for your bambika children. imbaraga Dress them with kugira ngo babarwanye, such that they can be barwanye fighters, intambara y'umwuka that fight spiritual kandi battles, bakanesha intambara and win y'umwuka. spiritual battles. Ndatura ubutsinzi I ku bana confess bawe, victory over them. ubutsinzi mu isi y'umwuka Victory in the spiritual no mu realm. isi ifatika. And in a tangible Urakoze world. ko wizerwa Thank you because kandi you are wiringirwa, faithful and you are ni mu trustworthy. izina rya In the Yesu name of Kristo Jesus Christ we dusenze, pray. amen. Amen. Imana ibaha umugisha. May God bless you. Shalom.